Ibyumweru bibiri birashize Expo itangiye. Iki ni cya gatatu twatangiye. Hanyuma turajya ngo tubwire bimeze gute. Expo iraryoshye kabisa, ibintu birashimishije. Abakiriya harimo gusoma mbese ishimishije. Hari abantu se bigize baguhamagara baciye kuri ya nimero wabahaye kuri YouTube? Benshi cyane, abakiriya baraje, barabaye imiti kabisa, ibintu bimeze neza. None ajya mfite akabazo k'amatsiko nshaka kukubaza. Ujya gutera uburezi ubundi mu Kinyarwanda avanga arabwibanze. None wowe ntiwaba uvura abandi ariko wowe nta mazi ugira? Kuko ni ikibazo bakwiye kubaza. Icyo kibazo rwose ngusubije neza. Nta kibazo na gitoya mfite, ibyo banga wari bazi umugabo wanjye. Ibintu bimeze neza. Noneho tubwire ugereranyije nk'abantu baje kukugana, hari abaje bashaka ko wabaha uriya muti wongera amazi ku bagore? Yego, twabonye abakiriya bashaka umuti wongera amazi ku bagore benshi, tubona abashaka kongera imbaraga ku bagabo nabo benshi cyane cyane. Hari abagarutse se gushima? Cyane, ubu ngubu mu minsi mike ndajya kurya inkoko z'ingono. Hanyuma ubona biriya bintu byo kuba umugore n'umugabo babana ariko mu buriri bitagenda neza, bifite ingaruka ku mibanire y'abashakanye? Cyane, ni ikibazo gikomeye ahubwo. Buriya urugo ni hariya rwubakira, iyo hariya byanze ni ukuvuga ngo n'urugo ruba rurwanye. Hanyuma ongera twibutse abantu bazabasanga hehe nyuma ya Expo, abataragize amahirwe cyangwa abagiye kubyumva ariko bakaba batari buhite banaza, no muri iki cyumweru abari buzemo barabasanga hehe? Uratubwira aho babasanga, yaba muri Expo no hanze yayo? Yego, umaze kwinjira muri Expo hari itente iri inyuma ya Tekino, urinjiramo ugakomeza hari ahantu handitse ngo Eri Kapiteni, naho ngaho tujya. Nyuma ya Expo rero turangiye dukorera i Nyamirambo, Uganda akajya ku stade Mumena. Hari nimero ushobora guhamagara uhageze, umuntu akakurangira akaza kukureba, cyangwa ugeze na hano muri Expo wambuze hari nimero nawe wahamagara. 0785 72 913. Noneho buriya y'umuganga ntabwo ari ukumena amabanga bya kiganga, ariko duhe nk'ubuhamya bw'abantu wakira ibibazo baba bafite. Noneho hari n'abakenera wenda kuba wabaganiriza, ni urugero ko mubafasha iki kugira ngo biriya bintu bigende neza mu buriri? Turabahugura buriya biriya bintu kugira ngo bigende neza bisaba ko utabora umuntu aba ameze neza muri we, kandi bafashe noneho uyu muti abajyamo benshi kubera amabonako ubushake burabura bakuma neza rero uyu muti uragufasha cyane ukagira nawe ubushake nawe urabyumva ntabwo wajya kugura umugabo utaye mugenzi usanga mugenzi wawe ntacyo bimutu. Icyo tugusaba rero, tugusaba gukoresha uyu muti ukawunywa neza mu cyayi, gahunda zigenda neza. Iyo uri umugabo nabo, abagabo benshi buriya hari utwakira abantu bafite ibibazo bitandukanye, abikinishije nyuma bikagenda gutya na gutya bakagira ingaruka, abo bose turabakira tukabaha imiti kandi bikagenda neza. Hanyuma hari undi muti mufite uvura uruhara, bihagaze bite byo? Uruhara twabonye abakiriya benshi, abo nawuhaye mu minsi ya mbere hari abatangiye kumpamagara bambwira amakuru meza ko biri kugenda neza. Nuriya umuntu asiga ku indikanaruka cyangwa ku maboko naho amakuru ari kuza kandi ari meza. Noneho hari imiti yasigaye ubushize tutavuzeho, nawe wayitubwiraho? Hari imiti yasigaye ubushize tutavuzeho, imiti y'amarishi. Kugira abantu benshi bakunda kugira ikibazo cy'amarishi, ari ayo gufata ku ruhu ngo ari ikintu runaka cyangwa wajya nko muri pisine ugaruka byarishi, ufite umuti tuguha ugasigaho n'undi umwe, hari byarishi biri inyuma iri n'imbere n'unywa rero ikibazo cyarishi kigashira. Dufite n'ibyayi hano, hari ibyayi ushobora gufata utafashe bya miti yindi nano ukajya ukinywa kikagabanya ibiro kigutesha peti tukagira peti nkeya. Dufite na oliva oyile irinda indwara z'ubusazi, gusa iri nka nyari kuribwa mu ngingo, iyo wafashe ari amavuta ya oliva oyile nta kibazo.
nyinshi nziza tunashikariza abantu kuguma kuza muri exibo kugeza bihaye ngagira ubutumwa noneho ugenera abantu muri rusange ndashimira cyane ndabashimira abantu babasha kudukurikira kuri channel bakaza kandi bakanatugeraho kabisa ndabashimira kandi shishikariza n'abandi kandi namwe ndabashimira.